iyo tugeze hanze mu buzima bwo hanze bidufasha kwiteza imbere no gukenera ibintu bitandukanye kuri twe mu mubiri wacu cyane cyane kubera ko ndi umukobwa bindi bishuko byo hanze bikampa abantu bamwe mu banyeshuri biga ubuhinzi bizwi nka agriculture gutunganya ibikomoka ku bihingwa bizwi nka food processing mu rwunge rw'amashuri rwa Rukomo TSS ruherereye mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare bishimira ko ibyo biga mu ishuri bafashwa kubishyira mu bikorwa cyane ko bamwe muri bo batangiye kubona amafaranga bakigura ibikoresho nkenerwa mu buzima bwabo bwa buri munsi iyo tugeze hanze mu buzima bwo hanze bidufasha kwiteza imbere no gukenera ibintu bitandukanye kuri twe mu mubiri wacu cyane cyane kubera ko ndi umukobwa bindi bishuko byo hanze bikamfasha mu buryo bwo gushaka ibikoresho bya hato na hato nyene mu buzima bwa buri munsi ikintu nkora mu buzima bwo hanze nteka capati nkakora na keke ni ibintu by'ikivugoto mu bintu bijyanye n'amata ugasanga nko mu bukwe banumiye bakambwira ati dufite ikirori dukorere keke uze uduhe tuguhe amafaranga ujye kuba wakifashisha mu bintu bijyanye no gushaka ibikoresho mu buzima bwo hanze kinera mu buzima bwanjye bwa buri munsi ikintu bimfasha byamfashije kumenya uburyo nateza imbere ubuhinzi binyuranye nyine mu bintu tugenda twiga bigiye bitandukanye icyo nagezeho namenye guhinga ibihumyo ubu nanjye ndabihinga nkagurisha namenye ukuntu niteza imbere ubukungu buriyongera bimfasha no kugura amakayi n'ibindi bintu ngenda nkenera mu buzima busanzwe aho nuye bamfata nk'umwagoronome kuko niyo umuntu ashaka kugura wenda nk'imiji naraza akambaza yakenera kwapurika ifumbire akaza akambaza nkamusobanura nkanjye nk'umunyeshuri wiga muri food processing usanzwe ubikora nk'iyo nashye bingirira umumaro nko muri weekend kuko hari ukuntu nera nk'ikiraka nkaba nabasha kuba nakigurira ikayi bitansabye kuba nayisaba ababyeyi kandi nanjye mba ndi gufata experience ku bijyanye n'ibyo nigamo aho nuye nyine mu rugo nkora nyine impinga ibihumyo ndahinga nkajyana gucuruza nyine abantu nyine batangiye kumbonamo nyine nk'umugoronome bitewe n'uko ari njyewe karitsiye ubihinga ndetse n'abandi baba bari kumbaza nyine uko babihinga kugira ngo nabo nyine babihinge biteze imbere umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Rukomo TSS Garura Inyana Christine avuga ko ibyo bigisha bitanga umusaruro cyane ko bamwe muri bo batangiye kubikoresha aho bataha ibyo twishimira cyane cyane nuko bari abana ibyo twabigishije ibyinshi barabikoze mu rugo iwabo ku buryo iyo ugiye iwabo mu rugo hari abarimu twigeze gushaka ukuntu twasura abanyeshuri ugasanga umwarimu agiye kureba niba koko bya bindi yigishije babishyize mu bikorwa agasanga aho ageze hose abana bakoze ya migina bahinze bya bihumye muri ya migina bahinze imboga ibyo byose ugasanga umwana uko tubyigishije ku kigo ariko ni wabo barabikoze icyo nicyo kintu twishimira kuko cya kintu kizatuma wa mwana atazagira ubushomeri amaze kubimenya kubikora ntabwo bizamugora ko azabona amafaranga ikindi nuko abize za food processing ntabwo babyigira ku ishuri ngo babireke ubwo ubona bafite inyota yo kubikorera iwabo nabo ugasanga barabikoze ugasanga bafasha amafaranga ugasanga umwana niwe umubiyuti wenda school feeding nturayitanga akavuga ati ngewe ejo nzayizana ugasanga bameze neza amakayi barayigurira kenshi mbese nta kintu cy'ubukene kibarangwaho umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imirimo myiza y'abaturage muri Katete Jirieti avuga ko nawe izi imyuga ngabo umushomeri ibicyo ko bakomeje gukora ubukangurambaga kugira ngo ababyeyi bashishikarire kohereza abana babo kwiga imyuga muri gahunda y'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro ni gahunda nayo iganisha ku cyerekezo cy'igihugu aho nibura buri murenge ugomba kuba ufite cyangwa se PSS navuga amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro aho natwe muri icyo cyerekezo nk'akarere turimo kubigeraho kuko tubona ko buri murenge ubu ngubu ufite ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro tukaba gusa icyo turimo gufatanya ari ubukangurambaga ababyeyi batarumva neza akamaro k'amashuri ndetse n'abana bamwe ugasanga ari abana bashobora koherezwayo bakanga kujyayo bakavuga bati ntabwo najya kure ngiye kwiga imyuga siyo nashakaga turimo rero mu bukangurambaga nk'uko ari ikibazo kigaragara mu gihugu ko abantu batarahindura imyumvire ijana ku ijana ariko nicyo tugamije kandi tubirimo kugira ngo aya mashuri nayo abone abana kandi tubereke ibyiza byayo kuko abashojemo barimo barahita babona imirimo
abashojemo abashoboye no gukora byihuse bakaba babona n'imirimo ibinjiriza buryo ubona ko bafite akamaro isoko ry'umurimo. Urwunge rw'amashuri rwa Rukomo TSS rugizwe n'amashuri y'incuke, abanza, ayisumbuye, imyuga n'ubumenyingiro, aho rufite abanyeshuri 1,046 barimo abakobwa 100,000 n'abahungu 946. Iri shuri rikaba ryarahawe kwigisha imyuga n'ubumenyingiro mu mwaka 2023, aho batangiranye abanyeshuri 90, none muri uyu mwaka 2024 bariyongereye bagera ku 161. Ibyobozi bw'iki kigo buvuga ko imyumvire y'ababyeyi kukohereza abana babo kwiga imyuga igenda izamuka. Ivan Damascene Nadukunda, Radio Salus, mu rwunge rw'amashuri rwa Rukomo TSS mu karere ka Nyagatare.